tudahari. Abo bantu nibo bake cyane bashoboka. Ese wowe ntiwaba uri muri abo? Ariko ikibazo, baba bakuvuza udahari bikakubabaza. Ibyo wifuza ko bagukorera ubikorera abandi. Ukeneye gufashwa, ese ufasha abandi? Ukeneye kugirirwa neza mu buryo butandukanye bumwe cyangwa ubundi, ese weho ibyo bikorera abandi? Ni ikintu tuba dukwiye kwibaza. Umuntu akenshi uba wumva ko nimba hari ibyiza bibaye ari bo babikorera, igikorwa cyiza kibaye nibo bagikorera, uwo bavuga neza bakaba aribo bavuga neza. Ese we ibyo ngibyo ubikorera abandi? Ibaze nanjye nibaze. Content yakira ya yindi ni nawe birakureba TV Media. Sinzi mujye mukurura nawe birakureba, icyo kirakureba. Hari ukuntu twumva ngo mbanje kubiseguraho, hari haciye igihe nsa naho abafana banjye nabaryamishijeho gakeya, ariko muri hangana murabizi umuntu aba ari muri rwinshi ahangana n'ubuzima, niyo mpamvu ntabashije kuboneka mu gihe kiri gufata hafi amezi 4. Ku bantu rero batangiye kunkurikira kuri channel yanjye kuri YouTube nise nawe birakureba TV Media, si ukubura wenda kuri challenge z'ubuzima gusa, ahubwo muri ino minsi nari ndi kurwana n'utundi tuntu ngira ngo ndebe nanone ese content yanjye nabonaga nsa n'uwatangiye kuyitatiraho gakeya, ngira ngo ndebe ko nagaruka mu gakeya. So ngarutse rero ngira ngo mbakorere akaganiro gatoya cyangwa se karekare bitewe n'umwanya uzafata kugira ngo ugakurikirane. Murabizi ni nawe birakureba TV Media, abankurikirana kuri channel yanjye ya YouTube muribuka impamvu nahise nawe birakureba. Kubana n'abandi neza, kugira neza, kuba wakaguye kuba we kuri bagenzi bawe, nta kindi bisaba, ntabwo ari inshingano kuri runaka, ahubwo twese biba bitureba. Niyo mpamvu nahise nawe birakureba TV Media. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo cyangwa se interuro isa n'ikibazo, iragira iti: ese ibyo wifuza ko bagukorera weho wabikorera abandi? Cyangwa se ibyo wifuza ko bagukorera weho ubikorera abandi? Sinzi nimba kiri ni nk'ikibazo. Ibyo wifuza ko bagukorera weho ubikorera abandi? Muntize amatwi mere nkaho iyi nteruro nyisesenguye kugira ngo turusheho kuyumva kimwe, kandi nizera ko ari kimwe mu byadufasha mu buzima bwa buri munsi. Ntize amatwi, ntize agatebe, ubundi dufatanye gusesengura iyi nteruro. Ese ibyo wifuza ko bagukorera weho ubikorera abandi? Uraho wifuza ko batakuvuga udahari, ese weho ntabwo ushobora kuvuga abandi badahari? Runaka ugira gutya na gutya, yaba adahari ukagaragaza amakosa ye. Cyane ko iyo urebye ubuzima busanzwe biragoye ko tugira abantu batuvuga neza tudahari. Abo bantu nibo bake cyane bashoboka. Ese wowe ntiwaba uri muri abo? Ariko ikibazo, baba bakuvuza udahari bikakubabaza. Ibyo wifuza ko bagukorera ubikorera abandi? Ukeneye gufashwa, ese ufasha abandi? Ukeneye kugirirwa neza mu buryo butandukanye bumwe cyangwa ubundi, ese weho ibyo bikorera abandi? Ni ikintu tuba dukwiye kwibaza. Umuntu akenshi uba wumva ko nimba hari ibyiza bibaye ari bo babikorera, igikorwa cyiza kibaye nibo bagikorera, uwo bavuga neza bakaba aribo bavuga neza. Ese we ibyo ngibyo ubikorera abandi? Ibaze nanjye nibaze. Content yakira ya yindi ni nawe birakureba TV Media. Sinzi mujye mukurura nawe birakureba, icyo kirakureba. Hari ukuntu twumva ngo ibi bireba kanaka, aka kazi ni aka kanaka. Ibaze muri business ukora, tuvuge uyu munsi ukorera abandi, ibyo ukora ntabwo nshaka kubimenya. Ese urebye umuhati n'imbaraga ushiramo, aramutse abo babikoreye wabyishimira? Bibaye ngombwa ko ari wowe uba boss, noneho abakozi ufite bakaba bakora nk'uko ukora, ese hari business yawe yatera imbere? Ikibazo cyatangiraga kiba kiti: ese ibyo wifuza ko bagukorera, wowe ubikorera abandi? Inshuti, bavandimwe, bakunzi ba channel ya Nawe Birakureba TV Media, nagiraga ngo twumve neza kandi tunasobanukirwe. Abariko bakunda ku wenda amagambo nk'aya mba nakoresheje, bakunda kuyakoresha bakoresheje Bibiliya se, Bibiliya Ntagatifu, Bibiliya Yera n'ibindi bitabo bitandukanye. Ariko burya ibintu iyo tubisanishije n'ubuzima tubayemo, ni ibintu bishobora kudutunga kandi bigatuma tugira imibanire myiza hagati yacu na bagenzi bacu. Burya nimba utakwifuriza ikibi, ukanamenya ko utacyifuriza mugenzi wawe, ibyo bintu bituma sosiyete yacu ibaho neza, ibanye mu mahoro kandi nta bibazo biyiranga. Akaba ariyo mpamvu nari nifuje kugira ngo mbere nk'aho insanganyamatsiko tuyiganiyeho ibaza ngo: ese ibyo wifuza ko bagukorera, wowe ubikorera abandi? Ikiganiro nakagaruka, turi kumwe, yari umukunzi wanyu kuri Nawe Birakureba TV Media. Ntugende utabilikinze, uzakoze subscribe cyangwa se ngo usharinge bagenzi bawe, kugira ngo turusheho kwiyubakira sosiyete isa n'aho ari nta makemwa. Murakoze cyane.